twongeye kuba ikaze bakunze mwese ba Kigali Magic, aho muherereye hose turabasuhuje cyane ndetse tubaha ikaze kuri uyu munsi. Bakunze ba Kigali Magic, nk'uko twabibamenyereje, tubategurira amakuru menshi yibanda ku myidagaduro, amakuru y'imikino ndetse n'inkuru zitangaje utapfa gusanga ahandi. Ndakwibutsa ukana subscribe niba ari ubwa mbere ugeze aha ngaha, kugira ngo inkuru nk'izi ngizi zijye zibasha kukugereraho igihe ndetse uzibone bidaciye ahandi hantu hariho hose. Ndakomeza kukwifuriza ibyiza mu byo uri gukora byose ndetse ukomeza gutera imbere mu byo urimo. Kuri uyu munsi Kigali Magic tugiye kugaruka mu bijyanye n'imikino, aho tugiye kugaruka ku bimaze amasaha cyangwa se muri iyi minsi hari intambara hagati y'umunyamakuru ndetse n'umugabo wamenyekanye cyane mu ikipe ya Rayon Sports mu minsi ishize, wari perezida wayo nyamara akaza kuvaho mu bihe byashize akaza gusimburwa. Uwo ni Munyakazi Sadate nta wundi. Aho hagati y'aba bombi habaye hongeye kubuka cyangwa se intambara y'amagambo hagati yabo yabaye yongeye kurota, dore ko kuri ubu ngubu aho urukiko rw'imikino rwaba rwamaze guhagarikwa, akaba aribwo yatangiye gushoza intambara uyu Munyakazi Sadate kuri uyu munyamakuru ariwe Sam Karenzi. Reka tubwire byinshi kuri ibi ngibi. Munyakazi Sadate n'umunyamakuru w'imikino Sam Karenzi bateranye amagambo kuri Twitter nyuma y'uko Munyakazi Sadate yari amaze gutangaza amagambo agira ati: twifurije ishya n'ihirwe mu mirimo mishya abavandimwe bo mu rukiko rwo kuri Radio TV 10 Rwanda. Bruno Taifa, nzahora nemera ko uri umunyamakuru mwiza mu bihe byose. Genda uremere icyo kisata bakoherejemo, ucyubakire izina. Mugenzi wawe nizere ko kuva kuri mikro ari promotion nziza. Nyuma y'uko Munyakazi Sadate atangaje amagambo nk'uko byumvikana, yasaga naho arimo agenda ashotora Sam Karenzi. Mu minsi ishize bari baragiye bagirana utuntu nk'utwo ngutwo ko gushyamirana, nyamara bikagenda bihoshywa n'inzego zigiye zitandukanye. Nyamara urumva mu magambo ye yagiye asa naho amucokoza, undi nawe yaje mu kumusubiza asubiza cya gitekerezo Munyakazi Sadate yarashyizeho, aza nawe avuga mu magambo agira ati: ni promotion nziza cyane, haburaga gato ngo irute imwe baguhaye muri Rayon Sports bakugira perezida wa fan club. Nk'uko mubyumva nawe rwose ntago yamworoheye habe na gatoya, nawe bisa naho yaje asa naho amwibutsa bimwe mu byahise nyamara bitari byiza. Munyakazi Sadate nawe ntiyarekeye aho, yagarutse nawe munsi y'ubwo butumwa bwa Sam Karenzi, nawe arongera aravuga ati: oui monsieur le président, monsieur le directeur. Mu by'ukuri bishatse kuvuga ati yego nibyo koko nyakubahwa cyangwa se directeur. Nk'uko mubyumva akaba ari intambara tutazi uko izagenda irangira, nyamara yatangiye mu buryo abantu batakekaga, dore ko aba bombi nta hantu hanini bari basanzwe bahurira. Nyamara ubwo Munyakazi Sadate yatorwaga kuyobora ikipe ya Rayon Sports, Sam Karenzi ari mu bantu batagiye bemera imiyoborere ye, ndetse agenda avuga ko uyu nguwo ari mu bantu bagiye bica ikipe ya Rayon Sports. Byagiye bitangirira aho ngaho, dore ko bagiye bakomeza gushyamirana hagati yabo, bikagenda bifata indi ntera kugeza ubwo ngubwo aba bombi bakomeza kugenda bacyocyorana intambara zidashira muri rusange, tukaba tutazi uko bizarangira. Gusa byinshi kuri iyo ngibi tuzakomeza kubikurikirana nka Kigali Magic, ndetse amakuru nk'aya ngaya muzajya mugenda muyabona gatanu kuri gatanu. Bakunzi ba Kigali Magic, turabashimiye kuri uyu munsi, niyo nkuru twabateguriye, ndetse tubibutsa gukanda subscribe, like, share na comment, mukaduha ibitekerezo ku nkuru tugenda tubagezaho. Ibiganiro nk'ibi ngibi kuri Kigali Magic nakagaruka. Ciao ciao.